bigabanije umemere huko wagusira ijambo ariko iri jambo Paulo yanditse mu cyo gituma tubimpuma muzasanga mu rurimi rw'urunyamahanga ni ambassadeur ijambo ambassadeur ntekereza ko abenshi muri twe iryo jambo ahari ushobora kumva byihuse n'uburemere bwaryo abantu bakaba bashobora kutumva mu buryo nyabwo ambassadeur murozi umurimo we muri rusange nta gihugu ahari kitagira abambasaderi nubwo kitagira abambasaderi mu bihugu byose byo ku isi ariko buri gihugu cyose kigira intego y'uko cyagira intumwa nangwa se ambasaderi mu bindi bihugu ambasaderi ndabizi abenshi hano mu by'ukuri mushobora kuba muzi ubusobanuro bwa ambasaderi kundenza ndabizi ariko mwibuke mfite reka mbabwire ko ambasaderi w'igihugu ni umuntu utaba woroshye nka bantu b'imana ambasaderi w'igihugu wenda nk'urugero mu rwanda dufite abambasaderi benshi mu bihugu byo ku isi bitandukanye cyane ko n'igihugu cyacu kiri gukora ibishoboka byose kugira ngo tugire abambasaderi mu bihugu byinshi rwose ibi bintu muzakunda kubyumva u rwanda rwihuta cyane kugira abaruhagarariye mu bindi bihugu uyu ambasaderi rero asobanuye byinshi bikurikira iyo umuntu ari ambasaderi aba yintumwa mu cyimbo cy'abanyagihugu wenda cy'abanyarwanda ariko noneho by'umwihariko akaba intumwa mu cyimbo cya perezida wa repubulika y'icyo gihugu aba ariwe ambasaderi uyu mwambasaderi rero aba afite inshingano ikomeye cyane kandi uyu mwambasaderi aba afite ubutumwa bwo guhagararira igihugu cye yagihagararira mu bikomeye ndetse no mu byoroheje yakirengera yakora ibishoboka byose kugira ngo arengere icyo gihugu bakivuga nabi bakivuga neza inshingano ye ni ugusobanura byimbitse kandi agasobanura yambika isura nzima icyo gihugu ahagarariye nta basaderi mbese si byo mwa bantu b'imana mwe rero iri somo rijya ritangaza cyane kumbi ngo nicyo gituma tuba intumwa tuba abambasaderi mu by'ukuri mu cyimbo cya kirisito bayobozi bakuru iri somo murumva ridafite uburemere uriho uri umugabo uri umusore uriho uri umumama uri umukobwa ariko ubereyeho guhagararira kirisito aho yagakwiye kuba ari yashimye ko ariwe ugenza ute iri somo rwose ntabwo njya rimenya imana ihabwa icyubahiro mu by'ukuri nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya kirisito rero bavandimwe ambasaderi iyo akoze ikosa biba bisobanuye ngo iryo kosa akoze ni igihugu agariye kigenje gite kirikoze uyu ambasaderi ahantu atuye nagerageje kureba uburyo n'imiturire abatuyemo mu by'ukuri ahantu atuye usibye no muri ofisi ahantu atuye urugero niba ambasaderi wacu w'igihugu cy'u rwanda ari muri uganda yaba ofisi iriho darapo y'igihugu cy'u rwanda ndetse n'inzu atuyemo iriho darapo y'igihugu cy'ike cy'u rwanda muzaba rero n'amakoti bambaye aba ariho darapo y'igihugu agenje ati ahagarariye si ibyo gusa n'imodoka agendamo iriho darapo y'ike biba bisobanuye ngo uwo muntu uwo mwambasaderi iyo agenda nta kujijisha abamubona ntibamwitiranye no kuvuga ngo uyu ni umukongomani nawe ni umumerika oya ahubwo usobanukiwe n'amadarapo y'igihugu iyo abonye imodoka iriho darapo y'igihugu cy'u rwanda ahita yanzura ko uwo muntu ari umunyarwanda kandi ko ahagarariye igihugu cy'u rwanda uwo muntu rero agomba kwirinda ishoboka ryose uyu muntu agomba kuba asobanukiwe n'amategeko y'igihugu ahagarariye uyu muntu agomba kuba afite imbaraga yo guhangana n'abanzi b'igihugu cy'iki cy'u rwanda bari muri icyo gihugu ahagarariye ntabwo uyu muntu bapfa kumufata gusa ngo ubaye ambasaderi uko mbitekereza uwo muntu agomba kwigishwa agahabwa amategeko kandi bakamubonamo ubushobozi bwo kurengera igihugu ahagarariye ndashima imana cyane yabonye ko nkwiriye kubaho ndashima imana cyane yabonye ko ukwiriye kubaho ikatubwira abavugizi bayo muri iki gihe kigoranye imana yabicuye rero paul ati nicyo gituma tubirwa mu cyimbo cya kirisito bavandimwe mu by'ukuri iyi nsanganyamatsiko itubwira ngo umuyobozi mukuru ariko ni igisonga cy'imana birumvikana ko igisonga cy'imana nacyo ni kimwe
ahari birasa naho afitanye isano n'umwambasaderi nta muntu wari igisonga cy'imana atari umwambasaderi Paulo yabyandikiye umusore witwaga Tito igice cya mbere Tito igice cya mbere muzasoma ku murongo wa karindwi yanditse ngo kuko umwepesikopi akwiriye kubaho akwiriye kutabaho umugayo nk'uko bikwiriye igisonga cy'imana umwepesikopi uyu ni umukuru w'itorero akwiriye kuba atariho umugayo nk'uko bikwiriye igisonga cy'iki bisobanuye ko igisonga cy'imana nta mugayo gikwiriye kugenza kugira rero igisonga cy'imana gikwiriye mu by'ukuri busonga ni bugari buragutse cyane rwose busobanuye byinshi impagarika yacu ni ubusonga muzabisoma mu rwandiko Paulo yandikiye Abakorinto ni igice cya gatandatu ntekereza ko ari urwa mbere muzasoma muhere ku murongo wa cumi n'umunani kumanuka ukagera hasi niho yasobanuye ibyo kudasambana aravuga ngo mu by'ukuri nta mpamvu yo gusambana asa n'uvuga ngo ibindi byaha byose bikorerwa inyuma ariko icyaha cy'ubusambanyi cyo gikorerwa imbere mu mutima yabwiraga abantu icya kudasambana cyane kuko yabonaga ari icyaha gikomeye kandi gikojeje isoni aravuga ngo mbese ntimuzi yuko umubiri wacu ari insengero zanjye zamuka wera epfo nanone arandika ngo nuko rero ntimuri abanyuma mugenze mutya igisonga cya kirisito ntabwo gishobora kwigenda impagarike yacu ni ubusonga bw'imana muzakomeza nanone hari icyo Paulo yabivuze ntekereza ari mu Batesalonike urwandiko rwa mbere yandikiye Batesalonike ubwo yavugaga iby'ubusonga ku muntu yavuze amagambo akomeye mu gice cya gatanu rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya gatanu mbere ku murongo wa cumi n'icyenda yaranditse ngo ntimukaze umwuka w'imana kandi ntimugahindure ibihanurwa ahubwo mugerageze byose mu bundi byiza mwirinde igisa n'ikibi cyose imana y'amahoro imeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izagenza ite bene data bene data ndagira ngo mucyumve neza umwuka wacu urugingo byose bikwiriye guhagararira imana nicyo Paulo yashakaga kuvuga kandi tuzimye umwuka w'imana reka rero ibi mucyumve neza yuko turi igisonga kandi ukaba uri igisonga cyahamagawe n'imana umubiri wacu impagarike yacu igomba kuba nzima tukamenya neza yuko tutari abacu ngo twigenge mu by'ukuri yuko imana izatubaza uko twafashe uyu mubiri imana yaduhaye saa ubusonga rero rugarukiye gusanga ngira ngo babwire ko n'ubusonga bugiye bukagira mu nguni z'ibyo imana yaturagije ibyo imana yaturagije nabyo biri mu biganza by'imana yarabiduhaye kugira ngo tubicungire kuko nabyo izabitubaza muri ibyo rero ndagira ngo nihute tuganire ku kintu cyitwa gukiranuka imana mu cyacumi ikintu cyitwa gukiranuka imana mu cyacumi bibiliya ahantu ibivuga bwa mbere icyacumi kivugwa ntekereza ahari wenda ushobora kubuza ahandi ariko njyewe ahantu nshaka kubivuga ahandi icyacumi kivugwa bwa mbere muri bibiliya ijambo icyacumi rinonosoye muri bibiliya mu by'ukuri tuzagisanga mu gitabo cy'itangiriro igice cya cumi na kane uzasanga amagambo avuga ngo Loti afatwa mbiri Aburahamu yabaga atandukanye n'Aburahamu noneho aramurengera ni igihe Loti bamujyanaga wese matekwa Aburahamu arangije arwana intambara mu by'ukuri aramugarura igihe Aburahamu yagaruraga uyu muhungu we dore ko Aburahamu yari se wabo wa Loti yamenye neza yuko atari imbaraga ze ahubwo ari imbaraga z'Imana yaje rero Aburahamu na ko Aburahamu ahura n'uwitwa Melikisedeki muzabisoma ku murongo wa makumyabiri n'umwe umwami w'i Sodomu aramubwira ati nta bantu umurongo wa cumi n'icyenda igice cya cumi na kane itangiriro umurongo wa cumi n'icyenda amuhesha umugisha ati Aburahamu ahabwa umugisha n'Imana isumba byose n'ijuru n'isi kandi Imana isumba byose ihimbazwe yakugabije ababisha bawe nuko Aburahamu amuha kimwe muri cumi cya byose ntimumbaze kuko muri abayobozi bakuru atese byabaye bite muzabyisomere ubwanyu ndabizi cyane yuko mufite n'amakuru kuri ibi bintu kurusha ariko ntabwo mbabwire ko Aburahamu niwe muntu watanze binonosoye icya cumi
kuko tubisomye mutangiro 14 wera ku mwa 19 ndetse n'umurongo wa 20 itangiro nanone ibica cyacu cya 28 uzaya ku murongo wa 10 imana ibonekera Yakobo mu nzozi ahandigiye Yakobo yaramaze kuriganya umugisha wa mukuru we Yakobo amaze kugira inama na nyina yuko mukuru we agiye kumwica Yakobo aracika aragenda ahungira kwa nyina abana mu bwoba bwinshi nica kiri ku mutima wa Yakobo yagiye inzira ndende nk'uko tubisoma mu by'ukuri ijoro n'amanywa aragenda kandi ari inzira y'ishyamba Yakobo agiye ubwoba mu mutima imana ikunda umunyabyaha kandi ikagira imbabazi nyinshi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi kwiyare kuwo munyabyaha nk'uko natwe itatureka itatureka nuko ibonekera Yakobo mu nzozi Yakobo abona urwego bushinzwe mu isi rukagera mu ijuru abamarayika baruzamukaho abandi bakarumanukaho ubwo ni mu nzozi Yakobo agiye kuva mu nzozi umurongo wa 18 Yakobo asinduka kare yendi ibuye yiseguye arishinga ngo bibikingi arishwa amavuta yerayo aho hantu ahita Beteli ariko mbere uwo mudugudu witwa Naruzi Yakobo ahita umuhiga ati Imana niba narangi ikandindira muri uru rugendo ngenda ikajimba ibyo kurya n'ibyo kwambara kazagaruka kwa data amahoro Uwiteka asaba Imana yanjye niriwe nshyize nk'inkingi za nzu y'Imana kandi ku byo uzajumba byose sinzabura kugwa kimwe ni icumi Yakobo yarabizi kuko sekuru witwa Abrahamu yari yarumvise ko yatanze icyacumi icyacumi yari akizi abwira Imana ngo nundinda muri uru rugendo yabonaga ko rugoye ahari ko atazarusoza amahoro ndetse avuga ngo ndagiye ariko sinzi niba nzagaruka kwa data Yakobo ahinda umuhigo mu mutima nubana nanjye ukandinda ukazaba ibyo kurya n'ibyo kwambara kazakugiriraho umugisha kabona ibintu nasezeranye iribuye nshinze kingingo wamana ndagusezeranye icya mbere ahantu hazaba inzu yawe icya kabiri ni uko mu byo muzajumba byose kazabura kugwa kimwe n'icumi Yakobo arahize uyu ni umuhigo rero mu by'ukuri dusanga mu sezerano rya kera icya cumi kirimo inshuro nyinshi imana rero nyuma y'uko Yakobo agiye kwa nyirarume amaze imyaka 20 azagaruka kwa se nako azagaruka yego iwabo nubwo yasanze ababyeyi be batakiriho ariko yagarutse iwabo aratura hashize imyaka igihe runaka aja muri Egiputa nk'uko tubizi mu mateka umuhungu wa Yosefu amuzanye abisirayeli bavayo bamara imyaka irenga 400 igihe kiragera imana ishima yuko abisirayeli bazava uretwa bakaje iwabo igihe bageraga iwabo baravuye mu bunyage bagezeyo imana itanga amategeko akurikira iyaha abalewi nangwa se iyaha abagaragu b'imana mose na aroni ibabwira agaciro k'icya cumi muzabisoma rero mu kubara igice cya 18 mu by'ukuri umurongo wa 8 byo gutunga abatambyi n'abalewi umurongo wa 20 w'iki gice cya 18 kandi Uwiteka abwira aroni ati ntuzagire gakondo muri iki gihugu ntuzagire gakondo muri iki gihugu cy'abisirayeli ntuzagire umugabane muri bo ni njye mugabane wawe na gakondo yawe muri isirayeli abalewi dore mbahaye kimwe muri icumi cya byose kizatangwa n'abisirayeli kiba gakondo yawo kibahembeye imirimo bakora yo mu ihema ry'ibonaniro imana ihabwa icyubahiro ubu ni ubushake bw'imana ntekereza ko muri twebwe ntanumwe wakibaza ngo mbese kubera iki imana yabigennye uko ni ko imana yabigennye ibyo turi kureba icy'ingenzi ni ukumva uko imana yabigennye ari ukunguku impamvu ni uko twavuze dusanga bibiliya kandi turakura twemera itorero ry'ukuri ry'abadivantisi b'umunsi wa 7 risobanuye ngo ibyanditswe muri yo nabyo twagenje dute twarabyemeye rero nta mpaka twatera kuko nta n'uruhare twagize byo kugira ngo bibiliya yandikwe ahubwo uko twayisanze niko tuyemera satani rero nk'umuntu uzi agaciro k'icya cumi n'umumaro w'icya cumi yabayeho akirwanya cyane ubwo yumvaga ko abalewi bakwiriye gutungwa n'icya cumi kandi satani yari azi umurimo abalewi bashinzwe imbere y'imana n'umurimo bafite wo gukorera bene wabo b'abisirayeli nk'abari bakoraga mu nzu y'imana satani yari azi ko ari bo imana igenderera ikanyuzamo umugisha abisirayeli bagahabwa umugisha binyuze mu barewe satani yarwanisha umurimo ukomeye cyane kuko bagomba gutungwa n'icya cumi yakoze uko bishoboka kose satani ashaka gukuraho icya cumi
muzabisoma muri Nehemiya igice cya 13. Satani yigeze asa naho agera ku ntego yo gukuraho umugabane wa kimwe mu icumi. Neza neza birarangira. Nk'abalewi rero bari barahawe isezerano ry'uko bagomba gutunga n'icya cumi, badakwiriye gukora indi mirimo. Satani anyurira mu Bisirayeli nabo se mu bizera barangije umugabane wa kimwe mu icumi urahagarara. Igihe Abisirayeli bari barasubiye iwabo, baravuye mu bunyage, bagezeyo Abisirayeli barifata mu cya cumi. Umugabo witwa Nehemiya igihe yaragarutse avuye ibwami, Nehemiya yagize icyo akora kuri uyu murimo. Byabaye bite? Uyu murongo ntekereza ni uwa cumi w'igice cya 13. Turasoma aya magambo: kandi menya yuko Abalewi ntabwo bahawe amagerero yabo, bituma Abalewi n'abatambyi bakoraga imirimo bahunga umuntu wese aje imusozi mu gikingi cy'iwabo. Nuko ntonganya Abalewi, ni iki cyatumye inzu y'Imana irekwa? Herako teranya Abalewi basubiza habo, maze Abayuda bose bazana kimwe mu icumi cy'imyaka y'impeke na vino n'amata babishyira mu bubiko, nshyira abarinzi ku bubiko ari babangabo bakurikira. Igihe Abisirayeli bangaga gutanga kimwe mu icumi n'amaturo, Abalewi babuze ibyo barya. Babuze ibyo barya, bagenda baje gushaka ibyo barya. Nehemiya aje asa inzu y'Imana nta Balewi barimo, nta batambyi. Yibajije byinshi, yaragiye arabagarura, ariko ntiyabagarura gusa, ahubwo abwira Abisirayeli yuko bakwiriye gutanga kimwe mu icumi. Abalewi bakabona ibibatunga, nuko umurimo w'Imana ukagenda neza. Nehemiya yabigezeho, Imana ihabwa icyubahiro. Nehemiya ni igisonga, ni umuyobozi w'icyitegererezo muri byose, kandi nk'uko yavuze ngo Imana izabimwibukire, Nehemiya tuzagusanga mu ijuru. Imana ihabwa icyubahiro. Bayobozi bakuru, ndagira ngo mu by'ukuri Satani yakomeje akora umurimo wo kubuza abantu b'Imana gutanga icya cumi n'amaturo kugeza ibihe birebire by'abatambyi n'abami ndetse n'abandi. Satani umurimo yarabigambiriye kugira ngo arwanye umurimo kuko azi agaciro k'uyu murimo. Muzabisoma muri Malaki. Malaki ni igitabo cya nyuma mu isezerano rishya nako mu isezerano rya kera. Malaki igice ni icya gatatu, muzasoma umurongo wa karindwi. Hari amagambo avuga ngo ibyaha by'abantu b'Imana bagira urugugu ku by'Imana. Ibyaha by'abantu b'Imana bagira urugugu ku by'Imana. Hee mugenzi wa sogokuruza banyu, muhora muteshuka, mukareka amategeko yanjye, nimwitondere, nimungarukire nanjye ndabagarukira, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nyamara murabaza muti tuzagaruka dute? Mbese umuntu yakwima Imana ibyayo? Ariko mwebwe mwarabinyimye. Nyamara murabaza muti twakwimye iki? Mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo. Uyu murongo wa karindwi mutega amatwi uko utangira. Uhereye mu bihe by'abasogokuruza banyu, byumvikane ko atari mu gihe cya Malaki gusa cyo kwimana icya cumi. Satani no mu gihe cy'aba bahanuzi bandi ba Hagayi, ba Zefaniya, ba Yeremiya, ba Yesaya n'abandi, aba bahanuzi mu gihe cy'Abisirayeli igihe babereyeho, Satani yakoze umurimo wo kurwanya icya cumi. Mw'abantu b'Imana, ntimukagire ngo uyu murimo wo kurwanya icya cumi ni uwo muri ibi bihe byacu gusa, no guhera mu gihe cy'abami n'abahanuzi Satani umurimo yarawurwanyije. Niyo mpamvu Malaki mwumvise avuga ngo uhereye mu bihe by'abandi by'abasogokuruza banyu, mwamaze ibihe birebire munyima mwirengagiza iby'umurimo wanyu. Mbega uyu murimo Satani awanga ku rwego ruhambaye. Impamvu cyangwa kubabwira ko Satani awanga, bayobozi bakuru mubyumve muri ubu buryo: Satani yanga uyu murimo usibye no kugira ngo awange muri icyo gihe gusa, no muri iki gihe cyacu mwumve uko bimeze. Muzasome muri iki gitabo gitukura cy'inyandiko z'ibanze, ariko n'abafite kiriya kindi iriya vajoni yindi, muzasome ku cyigisho kitubwira ngo gukunda no kurarikira ubutunzi. Mwumve imigambi ya Satani muri iki gitabo cy'inyandiko z'ibanze. Satani ntabwo aheruka kwangisha abantu icya cumi mu isezerano rya kera gusa, ahubwo no mu isezerano rishya
ndetse no mugihe cyacu twebwe umunsi wa none satani icyacu aracya mwumve intego n'ingamba ze n'umugambi we nabonye ko satani Adamu White ari mu iyerekwa ntabwo ari inzozi ari mu iyerekwa nabonye ko satani yategetse abamarayika gutega imitego yabo cyane cyane abari bategereje kugaruka kwa kristo kandi bagakurikiza amategeko yose y'imana satani yabwiye abamarayika be ko amatorero asinziriye satani yajyaga gukaza umurego akongera n'ibitangaza by'ibinyoma bye bityo bigatuma abasha kubaherana yaravuze ati ariko agatsiko kubahiriza isabato twanga kuko bakora ubudatuza baturwanya ndetse bakadutwara abayoboke bacu kugira ngo bakurikize amategeko y'imana kandi ayo mategeko tuyanga nimugende satani ayoboye inama nimugende mutere abatunze amasambu n'amafaranga gusindishwa no guhangayika nimubishobora mubatere gushyira urukundo rwabo kuri ibyo bintu tuzaba tubifitiye bazashobora guhanga ibibanezeza nimutume gusa bita cyane ku mafaranga kuruta kukwita kukongera kw'ingoma ya gikristo cyangwa kwamamara kukuri twanga muribaresha cyane kugira ngo babikunde kandi babiramye kibigirwamana tugomba gukomereza mu ruhande rwacu ubutunzi bwose dushobora kwitegekera uko bayoboye uko abayoboke ba kristo bazegurira ubutunzi buruseho mu murimo we niko bazarushaho gusenya ubwami bwacu badutwara abayoboke bacu uko bategura amateraniro ahantu hanyuranye niko badushyira mu kaga niyo mpamvu mukwiriye kuba maso niba biba bishoboka muteze umuvundano n'urujijo musenye urukundo bakundana hagati muri bo mukintege kandi mukure imitima abagabura babo uko tubanga mushyire inzitwazo zumvikana zose imbere y'abafite ubutunzi kugira ngo babugundire inzitwazo zigenze zite inzitwazo zumvikana buriya hari inzitwazo zumvikana reka nkubwire umwana ku ishuri minerivana n'ibihumbi ijana kandi wenda mukimina wagabanye ibihumbi ijana bikumvikana none ko minerivana n'ibihumbi ijana uyu mwana bakaba batarimo mwakire utishyuye minerivare nangwa umwana yarwaye nangwa umugabo yarwaye nangwa umugore yarwaye nangwa ibyo kurya byashize biri hafi ya ntabyo none ibihumbi ijana ni ukura kimwe mu icumi mu bihumbi ijana hagasigara ibihumbi mirongo icyenda ko minerivare irubituzuye ikibazo uru rwitwazo rurumvikana nangwa ntirwumvikane satani ngo nimugende mushyire inzitwazo zigenza zite dore umwana ararwaye natanga icya cumi gute ikibazo babaza nk'abayobozi bakuru mbese icya cumi kiravuza icya cumi n'ibibazo zumvikana noneho ubu bwami baburwanye nimubishobora mutegeke ikijyanye n'ifaranga cyose maze bituma abagabura babo bagira kurarikira no guhangayika ibi bizaca intege umurava n'ishyaka ryabo murwane uko mushoboye kose mutume kwifuza no gukunda ubutunzi bw'isi bazaba bacu ntibazaba bacu gusa ahubwo na bwa buryo twanga urunuka bari kuzakoresha bakora bakayobora abandi mu ijuru gusa buzaburizwamo nihagira abagerageza gutanga muzabateza ubugugu kugira ngo batange baguma kandi aravuga ngo hari igihe noneho muzahura n'abayobozi bakuru bamwe muzabagwabize ntibagatange na kamwe ariko hari abandi bazavuga ngo uko byakora kose nta mpamvu yo kugira ngo ukwezi kurangire batanga nimugende mumuteze gutanga agenza ati aguna niba agomba gutanga ibihumbi ijana kugira ngo imbere y'izina rye hatagenda ubusa kandi yungutse miliyoni ibihumbi ijana byagombaga gutangwa nimugende mumutere gutanga makumyabiri umwanditsi azamwita igisonga gikiranuka usome icyo kiri kuko kiriya gitabo aka gatabo gatukura ni paje 210 aka gatukura ariko ntabwo narebye paje nyayo gira icya cumi guhera kera kugeza amagingo aya biracyari mu mugambi we ndagira ngo mbabwire ko satani ari ku murimo ku rwego ruhambaye rero icya cumi muzakomeza gusoma igikingisho cy'isogi n'ibyo bindi ntabwo bize amazina yabyo isogi n'ibindi ku minwa n'ibindi ariko tumvikane ko n'ibindi bisa n'ibiciriritse ko nabyo babitangaga icya cumi ndetse aravuze ati ye nibyo hari undi mugabane mwibagiwe wo kugira neza n'ubutabera
icya 10 ni mugitange ariko nade ndimugenze gute imana kubiko Saint Augustine intumwa Paulo urwandiko yandike abakorinto Paulo uzabisoma mu gice ni cya 9 Paulo mu rwandiko yandike abakorinto nubwa mbere igice cya 9 hari amagambo ndaya ku murongo w'ubusaba karindwi yo yanditse ariko muzasoma igice cya 9 urwandiko rwa mbere rw'abakorinto 9 umudendezo w'abwiriza butuma niko yanditse none umurongo wa karindwi ninde wigeze kumusirikara akitunga ninde wigeze umusirikara akageza gute babaze abasirikari baritunga baritunga marimwe ababona bari gukora umusara bari gukora ibiraka ibiraka bakora ni ukugucinga umutekano ariko nibitunga abavandimwe niba mutabizi batungwa n'imisoro y'igihugu ibyo abaturage batanga nibyo bitunga iki abasirikari ndetse Paulo rero ubwe wari uzi amategeko y'abaroma yari afite ubwenegihugu bubiri yari abisobanukiwe neza yari umusirikare Paulo abwira abikorinto mbese ninde waba umusirikare akitunga ntabwo yabivamo ntiyafatanya gukora uburinzi bw'ijoro n'amanywa kuko ku manywa abasirikare ntibasinzira na nijoro ntibasinzira bazakora bakorera ibibatunga ryari Paulo yari ati ninde waba umusirikare akitunga byaba byamunaniye uwaba n'umusirikare ari gucuruza imyambaro mu isoko uwaba n'umusirikare ari muri tagisi ari komvayeri uwaba n'umusirikare ari kubaka inzu n'ibindi ibyo byose mu by'ukuri twabona yuko atari umurimo we Pawulo rero ati none ninde waba umusirikare akitunga ninde utera uruzabibu ntarya imbuto zarwo cyangwa se ninde uragira ishyo ntarikamwe arakomeje mbese ibyo mbivuze nk'umuntu gusa cyangwa amategeko nayo ntavuga atyo byanditswe mu mategeko ya Mose ngo ntugahambire umunwa w'injonjorano mbese nta misozi ni iz'Imana yitaho gusa cyangwa se yabivuze ku bwacu ye si ugushidikanya byandikiwe ku bwacu Pawulo aravuze ngo ibyo byo kuba umusirikare atakwitunga byo kuba umuntu ataragira ishyo nangwa inka ntazi kamwe byo kuba inka Mose yari yaravuze ngo ntihakagire umuntu uhambira umunwa w'inka ihonyoye inka ibi mu Isirayeli amateka avuga ko inka kuko muzi ko Imana yarabahaye imigisha barahingaga ingano amasaka bikaba byinshi ku buryo byari birenze urwego rwabo rw'uko umuntu yahura ingano agahura amasaka akabirangiza kuko byari byinshi cyane Imana yarabahaye umugisha noneho rero bafata uburyo bafata inka ari ibimasa ntabwo inka zibyibushye izo nka bakazambika ibintu mu manono yazo barangiza kuzambika mu manono yazo bagafata ingano nangwa se amasaka bakayashyira mu mbuga yumye neza iyo nga bahambiyemo mu binono byazo ibintu bari babo bari barashimye ko byanoze izo ngano nangwa se byahura izo ngano iyo nga ikajyamo ibigendamo igenda muri izo ngano igenda muri izo ngano kugira ngo izo ngano izibahurire abanyabugugu rero iyo nka yari akazi nimugoroba nako mu gitondo yagira inzara yajya kuri izo ngano agafata umufuniko n'amakambi agahambira umunwa w'inka yahereye mu gitondo iri guhura iki inzara irayiriye igiye kugenza gute kurya umunyabugugu agahambira umunwa w'inka Mose atanga amategeko iyo muzagira mukeza bikagenda uko nta mpamvu yuko iyo nka ikwiriye guhambirwa iki muzahereye ko ibahurire nigira inzara ikarya igenze ite Pawulo ati none ibyo Imana yabivugiye ku nka gusa nawe ni ku bwacu si uko ikunda inka kurusha abantu ibyo ni ubwiru ariko ni ubwiru bwumvikana ni ku bwacu icya cumi rero kigomba gutangwa nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga bavandimwe ndagira ngo mu by'ukuri Satani yakoze uko ashoboye kose kugira ngo uyu murimo awugwarize kuko azi agaciro n'imbaraga y'icya cumi n'amaturo muri uyu murimo wacu dukora ndagira ngo mfite imbere yanjye igitabo cyitwa umurimo wa gikristo paje 199 mu cyigisho nisubitubwira ngo ubutumwa bwerekeye ubusonga bwa gikristo ubutumwa bwerekeye ubusonga bwa gikristo yigisha umuntu wese uhindutse ndashima imana cyane ko twezamo turi abayobozi bakuru ntabwo turi abantu bacigishwa guhinduka
ahubwo n'imyambaro yacu n'izina ryacu turi abayobozi bakuru. Aha rero hari ingingo ivuga ngo igisha umuntu wese uhindutse, kandi inshingano yacu ni ukwigisha. Bayobozi bakuru, umuntu wese umaze guhinduka agomba guhabwa umucyo ku byerekeye icyo Uwiteka asaba bijyanye n'icya cumi n'amaturo n'itegeko. Ibintu byose abantu bishimira biba bivuye mu bigega by'Imana, kandi ishimishwa no kubona abaragwa bayo banezezwa iki? Banezezwa n'iki ba? Ariko Imana yagiranye amasezerano n'abantu bose bageze munsi y'ibendera risizwa amaraso y'igikomangoma Emmanuel ko bagomba kugaragaza ko Imana ariyo bakesha kubaho, ndetse ko ariyo bagomba kumurikira ibyo bakora babinyujije mu kugarura mu bubiko bwayo umugabane runaka w'ibyaha. Ibyo bagarura bigomba gukoreshwa mu gushyigikira umurimo w'ibwirizabutumwa ugomba gukorwa kugira ngo hasozwe inshingano umwana w'Imana yabahaye mbere yo gutandukana nabo. Ibyo bagarura bigomba gukoreshwa mu gushyigikira umurimo w'ibwirizabutumwa ugomba gukorwa kugira ngo hasozwe inshingano umwana w'Imana yabahaye uyu ni mbere yo gutandukana n'abigishwa be. Yesu inshingano yahaye aba bantu mbere yo gutandukana nabo ni Mathayo 28 guhera ku murongo wa 16. Muzakomeza musoma ngaho nuko mugende mwigishe muhindure abemera mubabatize, kandi yarababwiye ngo mugomba kuza mu isi yose. Ni ukuri ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'iki y'ibihe. Yesu rero iri tegeko yatanze rigomba kugendana na kimwe mu icumi, kuko ni igikoresho gikomeye Imana yahisemo yuko kigomba gusunika umurimo. Mumara gukora gikomeye uyu murimo ukagera uri aho ugomba kugera binyuze mu kwamamaza ariko icya cumi n'amaturo ari ingenzi. Harakomeje ngo inshingano y'ababwirizabutumwa, inshingano y'ababwirizabutumwa ni twebwe kwigisha abantu ugejeje ku kuri ko bagomba kuzana icya cumi mu bubiko ku buryo bwo kwerekana ko babeshwaho n'Imana, ndetse ko ariyo ibagize. Iyo ni imwe mu nshingano zawe nk'umubwirizabutumwa. Ntabwo uri master guide gusa, ahubwo master guide hariya hari insanganyamatsiko y'uyu munsi. Imana iri ku murimo, nanjye ni ku murimo, ni hano mwa bigenzi ute? Rero umubwirizabutumwa, nta mubwirizabutumwa ukwiriye kubwiriza atigisha abantu icyacu. Oya, kuyobora itorero rihanzwe vuba, naho amatorero ahanzwe vuba mu byumbe umukozi uhanga amashami mato hirya no hino ntakwiriye kwereka abakiriye ukuri vuba kw'Imana itabasaba bose gukora umurimo bafasha mu gikorwa cyo gushyigikira umurimo wayo mu buryo bwo gukoresha amaboko yabo no gutanga ku mutungo wabo. Bose bari bakwiriye kwigishwa ko bagomba gukorera shebuja icyo bashoboye cyose bakagira icyo bamugarurira bakurikije uko yabakoresheje. Abasaba kumugarurira kimwe muri icumi kito bungutse cyaba gito cyangwa se kinini, kandi abakigumanira bakanga kugitanga baba bibye Imana ibyayo, ndetse ntibaba bakwiriye kwitega ko ibiganza byayo bitanga imigisha bizabana nabo. Wowe niba udatanga icyacu wisaba Imana ngo Mana mpe imigisha yawe. Oya, niba utanakigisha wisaba Imana ngo iguhe umugisha. Murumva ko icyacu ni ingingo igirwaho impaka n'Imana na Satani. Imana irarega abana bayo ngo mwanyinye kuba muri cumi n'iki n'amaturo. Satani akabwira abadayimoni ngo nimugende mubwire mukore ibishoboka byose imitungo yabo tuyigarurire, nitumara kuyifata mu biganza ingoma bogeza tuzaba tuyigarurire. Satani arashaka ko kidatangwa, ariko Imana iratureka ikirego ko twaza kugita. Andi magambo, dufite umwami twumve. Ayo mazina makuru ni ukwitonda muri kigendero. Arakomeje ngo kabone nubwo itorero ryaba rigizwe ahanini n'abakene, dore ko muri twebwe hari igihe usanga benshi turirimba twebwe intara zacu zirakene, intara zacu zirakene, intara zacu zirakene. Kabone nubwo itorero ryaba rigizwe ahanini n'abakene, inyigisho yo gutanga n'ubundi ikwiriye gusobanurwa
iherewe mu mizi kandi iyo gahunda igakurikizwa uko bikwiriye. N'umukene murabizi hari umukene watanze icyo agombaga kurarira. N'urugero rwiza ko n'umukene ni ukuri n'iyunguka ijana atanga igiceri cy'icumi. Nubwo mu Rwanda tutagira ifaranga rya rimwe ariko yungutse icumi aba yemerewe gutanga ifaranga rimwe. Ntabwo kimama icumi kigira ubwinshi, ahubwo kirangana. Uwatanze icumi akiranutse angana n'uwatanze miliyoni ijana agenza ate? Akiranutse. Niyo mpamvu icya cumi kitari icy'abakire ngo kirenge kuri icy'abakire. Bayobozi bakuru harangeye nako hari n'ibindi ivuga ngo igipimo cyo kuyoboka Imana, mubyumve neza, igipimo cyo kuyoboka Imana. Data wa twese uri mu ijuru aduha impano kandi adusaba kugira umugabane tumugarurira kugira ngo abashe kugera ubuyoboke bwacu, arebe ko dukwiriye kuzana ku bugingo buhoraho. Icya cumi ni igipimo neza, ni umunzani wuzuye wo kugupima niba ukwiriye ubugingo buhoraho. Uyu munzani abantu benshi bari kuwuhagararaho ukabatsinda bikarangira. Bayobozi bakuru, mu bwenge bwawe umwaka ugiye kurangira wisubiyemo ubona umugabane w'icyacu ni kuri wowe uteye ute? Ese umugabane w'icyacu ni ku matorero duhagarariye? Abenshi muri abakuru b'amatorero, muri abayobozi bakuru, mutanga umukuru w'itorero, ishaka ryo kurwanira Imana mu murimo wayo ni inshingano yawe, ni inshingano yanjye, kuko turi nko mu cyimbo cyanjye, mu cyimbo cya Kristo. Nuko rero ni igipimo gikomeye kidupima. Hirya hari n'ibindi bivuga ngo umurimo wirengagijwe. Tugomba kubwira abatuye isi ubutumwa bw'imbuzi. None se umurimo wacu tuwukora dute? Bene Data, mbese mubwiriza igice kimwe cy'ukuri mubona ko gishimisha abantu mu gihe ibindi bice bigize umurimo bisigara bitagejejwe ku musozo, mbese bizaba ngombwa ko hagira undi muntu uzajya aho muvuye azanwe no gushishikariza abantu inshingano yabo yo kuzana icya cumi n'amaturo ngo bishyirwe mu bubiko bw'Uwiteka. Uyu ni wo murimo w'umugabura. Ariko ikibabaje ni uko birengagijwe abantu bita Imana ibyayo, kandi iryo kosa ryarihanganiwe kubera ko umugabura atashatse kubabaza abavandimwe be, abo bandi Imana ibita ibisonga bikiranuka. Ariko iyo tugira imbabazi kurusha Imana, ugasanga umuntu ngo none ku isabato twavuze icyacu, mu materaniro tuvuga icyacu, ku isabato dusomera icyacu, ku yindi icyacu. Hari n'aho abantu bagera umukuru w'itorero akagusanga umumasitagaye intumwa mu cyimbo cya Kristo akagusanga ati rero wihangane, uyu munsi tuvuga ikintu kikubaho. Tubaho tuvuga ikintu kitwa iki? Mara narivuga wowe ubwawe mu mutima wawe ukavuga atari kuvuga niba hakabije Imana ngo iri kosa ryihangane igihe kirekire. Ariko ntabwo ariko bizaba. Imana irashaka ko tuvuga ubutumwa bwayo kuko ndagira ngo icya cumi cy'ukuri amikoro akwiriye. Iyo amikoro yashyirwaga mu bubiko nk'uko gahunda y'Imana iri rwose, hatangwa icya cumi cy'ibyunguka byose, haboneka amikoro ahagije yo guteza umurimo w'Imana imbere. Uyu murimo w'Imana rero ugomba gutezwa imbere, kandi ari wowe ubigizemo uruhare. Nanjye ndagira ngo nanone nsome amagambo aboneka muri iki gitabo cyitwa Inama ku Rusonga, inshingano y'umuyobozi. Ntabwo Imana rwose yabinyujije hirya. Ijambo ryayo ryanditswe mu buryo bunonosoye, banditse kuri paji ya 98 aho bavuze ngo inshingano ya pasitori. Muyumve neza, itorero n'ishyirahamwe abapasitori cyangwa abakuru b'itorero biyeguriye Umwami Yesu, kandi abo bantu barebe niba abayobozi batowe baje basoza umurimo wo gukusanya icya cumi bakirango. Abapasitori nibaramuka bagaragaje ko badakwiye gukora inshingano zabo, niba badashoboye kugaragariza abizera akamaro ko kugarura Imana ibyayo, niba badashobora kureba ngo bamenye ko bakuru b'amatorero bayobora atari abizerwa ngo bamenye niba icya cumi gitangwa, bari mu nzira yo kurimbuka, baba bakerensa umurimo ushobora kuzanira itorero umugisha cyangwa se ukabazanira umuvumo. Baba bakwiriye kwegura ku nshingano zabo, maze abandi bantu bagasuzuma kandi bakageragezwa Imana ishimwe. Ntabwo ikiwuhana,
hari ikibazo twibaza ngo kuba nyangwa abasaga b'imyaka 15 ngo mu by'ukuri baba ba master guide. Niba ba master guide badashoboye umurimo wa ki master guide kubereka abo bana bawushoboye batawukora nk'uko umuyobozi wacu abivuze, ni nako bivuze ngo umupastor udashoboye gukurikirana neza babazi bakuru mu by'ukuri ni Imana ibivuze. Uwo mupastor akaba atazi gushyira abakuru b'itorero kuri gahunda bakurikirane neza icya 15 gitangwa, abanga ko gitangwa afite inshingano yo guhangana nabo binyuze mu byanditswe byera bagakebwa imitima Imana ikabagendera bavuga ko gikwiye gutangwa. Uwo mupastor ngo mugihe atabishoboye ibyaba byiza asezera kuki ngaho nyumvira urwo rubanza dufite, nyumvira nawe urwo rubanza abapastoro n'abakuru b'itorero bafite. Si abapastoro gusa, hirya haranditseho inshingano y'abayobozi b'itorero ni inshingano y'abakuru. Abakuru ni twebwe n'abayobozi b'itorero, babivuze kabiri, ni inshingano y'abakuru. Murabizi iyo batatwisaba master guide yenda hari n'abumva bafite ikibazo master guide, noneho muri kumva yuko hari n'abasinia aba bo ku rwego rwo hejuru bayobozi bakuru. Imana iravuze ngo ni inshingano y'abakuru n'abayobozi b'itorero kwigisha abantu akamaro ko gutanga icyacu ntibakiranuka, kandi bagashyigikira ibintu mu buryo nk'abakozi bakorana n'Imana. Abayobozi b'itorero bakwiriye kuba basobanukiwe neza n'iki kibazo cyahishuwe mu buryo bwumvikana neza. Abagabura bo ubwabo bakwiriye gusohoza inyuguti ku yindi amategeko yo mu ijambo ry'Imana badakebakeba. Abantu bagiriwe icyizere bagashyirwa mu myanya y'ubuyobozi bw'itorero ntibakwiriye kuba abatagira icyo bitaho, ahubwo bakwiriye kuba maso bakamenya ko abizera basohoza inshingano bakiranuka. Ni mu by'abakuru b'itorero n'abandi bayobozi b'itorero ubwo ni mu byiciro byose baje bakurikiza ubuyobozi buboneka mu ijambo ryera ry'Imana, kandi bashishikariza abizera babo kwita ku kamaro ko gukiranukira Imana, bahigura imihigo, bahiga Imana, batanga icyacumi ndetse n'amaturo. Birasobanutse neza nta mibarire. Igihe twirengagije gutanga icyacumi kirahagije. Imana irabwira abayobozi bakuru twebwe dufite inshingano kuri twebwe kutagitanga ni urubanza rukomeye, ariko urundi rubanza rukomeye rubi ni ukutacigisha abantu b'Imana ngo babone imigisha y'Imana. Igihe cyose ucecetse Satani aba yagukubise umunwa. Niba utari umukozi w'Imana uba wogeze ingoma ya Satani. Bayobozi bakuru Imana iradusaba kwigisha icyacu mu buryo bunonosoye ndetse no kugitanga. Hari abantu rero bigize abanyamasengesho, mu by'ukuri aba bantu barabwirwa aya magambo ngo amasengesho ntasimbura icyacumi. Paji ya 90, amasengesho ntasimbura icyacumi, amasengesho ntabwo agamije guhindura, amasengesho ntabwo agamije guhindura Imana, ahubwo duhuza n'Imana. Ntabwo amasengesho asimbura inshingano dusabwa gukora. Amasengesho dusenga buri gihe kandi tukayasenga dushyizeho umwete. Imana ntiyemera abasimbura icyacumi. Ntabwo amasengesho azishyura imyenda tubereye mu Imana. Hari n'igihe umuntu asenga ngo Mana mbabarira mbabarira, oya, niba wari tukagubizi bigarure basakayo wavuze ngo aba mitenda bari akangahe kandi nawe garura, kuko umujura ababarirwa ari uko asubije icyo gihe. Mu by'ukuri ndagira ngo igisonga gikiranuka hano icya mbere muri make nuko iki gisonga gikwiriye kumenya ngo mfite urongorera n'Imana. Kabiri, igisonga gikiranuka kigomba kumenya ngo ngomba gukiranukira Imana. Gatatu, ngomba kwigisha na none ari Imana yampaye ngo nigishe. Igihe cyose utigishije Imana izabikubaza. Je namwe muri uyu mwanya reka twongere kugarura intekerezo zacu tumenya yuko mu by'ukuri turi intumwa mu cyimbo cya Kristo, kandi bisa naho Imana ibingingira muri twebwe. Muzasoma igice cya gatandatu umurongo wa mbere, aho munsi y'igice cya gatanu yaranditse Pawulo aravuga ngo ndetse turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo. Imana ibane n'abakuru nkawe, Imana ibane n'abakuru nkawe. Ubwo yatugira icyizwe ikadushinga umuriro, mureke tuyikore muri iki gihe, turwanye ubwami bwa Satani. Inshingano yacu tuyikore nk'uko Imana yayidushinze kugira ngo niza
ikavuga ngo nuko nuko mugaragu mwiza wakiranutse muri bike igira umunezero wasohoje nitugira bike tubikiranukiremo nitugira na byinshi tubikiranukemo kugira ngo Imana isaduhugi ngo buhoraho nibyo mbasabira najya nisabira muri uyu mwanya mu izina rya Yesu.